Yashyiramo utuntu ugashyira ku mutwe. Uri kugongoka po. Wowe dukize rero. Wowe dukize wenda tugiye. Karibu kiriya. Ibitunguru? Oya reka reka. Ntabwo tugira ibitunguru. Ntazi. Oya hano ni nta biryo bihari. Hano nta biryo bihari. Isahani. Ese ko kandi ko ntabwo none se bari bampumye nta n'amashusho ahari. Hano nta mashu ahari. Tugira amateremusi. Amasahani, ibirahure. Bagutumye iki muri byo? Bari bampumye ibitunguru, amakaroti n'amashu. Hano nta bitunguru bihari, nta nyanya, nta kigenda hariya ku isoko barabigura. Mwese mabuja ahagana he? Ni hano ruguru gatoya urahita uhabona. Hano ruguru, hano ruguru? Ay, ni ahangaha ruguru urahita uhabona. Eee, hariya ni kureba abantu. Eh, hariya. Murakoze. Urakoze cyane nawe. Sawa. Ni karibu kiriya. Mabuja, bimeze mute se? Ni sawa. Mwiriwe neza? Mwiriwe. Nuko bari bampumye ibitunguru n'inyanya n'intuze na karoti n'intoryi n'amashu. Hano ntabwo tugira ibitunguru n'inyanya, dore biba hariya ruguru mu isoko. Kandi mbona hano hari n'amasahani gusa, ni gute mwabura ibintu byo kurya? Iyi hano hari amasahani ariko ni amasahani gusa nta biryo bihari. Nagakize nawe. Hano ni amasahani, hano ni amasahani. Nayo ni isahani se? Iyi nayo ni isahani. Ko kateye neza se nawe? Iyi gateye neza. Nta kindi babatumye se? Aka ni agakombe. Aka ni agasahani. Nta kindi babatumye. Njyewe bari bampumye ibyo kurya nyine birimo imboga n'amashu na karoti n'intoryi. Oya, ntabwo ari hano amashu bayashakira. Bayashakira hariya ruguru mu isoko. Ahagana he mabuja? Do, naho ruguru gatoya urahita uhabona. Hariya? Hariya. Murakoze. Urakoze nawe. Tuzagaruka tubabwira, ariko ndi kubona mufite utuntu twiza kase kumahura ako ni agaki? Aka ngaka ni akarahuri. Muzagaruke. Keza cyane, akamara. Nkaguhe, uzaza ari amafaranga utankagura. Angahe se? Ntabwo ari menshi. Ntabwo ari menshi. Nagaruka. Sawa, bye. Ni nyakuri. Mwiriwe, mumeze mute? Twashagaga mbonye n'amashahari disi we. Ishu nangahe? 300. Kuri kuyahenda. Iryo rinini ntabwo rijegera. Ayo ubwo nta nubwo mo imbere nta nubwo haba harimo n'amazi. Igo. Igo. Ese rirakomeye fresh. Ariko banza rimeze rirakomeye nk'isarabwayi walahi. Iryo ni ryo ryiza kurenza iri ngiri kuko ni ryo rinini. Ko nyashaka sarabirira. Ntacyo wabijyana. Rimwe nangahe? Muri 300, 600 yombi. 600. Bakatuyise. Igo. Uko biri kose wowe ubu ngubu nawe wihingira mu murima. Oya, nayo mba naranguye. Nawe uba waranguye. Nk'umucuruzi. Bitwaye ikira. Ariko riranasamira. Oya. Rirasamira rwose. Nta wundi. Ridasamira ubwo ntiryaba ryeze. Ridasamira ntabwo ryaba ryeze. Noneho uri kumva nshaka n'intoryi. Intoryi umufungo umwe ni 200. Umufungo umwe ni 200. 200. Shyiramo hano. Warebe nziza aho ngaho. Ese ntabwo zirura? Oya, ntabwo zirura. Intoryi nziza gutya zirarura koko? Ntabwo zirura. Oya. Nazijyana mu tona akanyerenza. Oya. Nawe waba wahashye ibintu bizima. Nguze nsanzero. Oya, Nguze nta n'urundi rugo. Igiti ni kimwe. Igiti ni kimwe. Ni kimwe nta. Uru nguru n'uru nguru ni ibishike. Ariko uru nguru ni rwo rushike. Uru nguru byashoboka kuko rumwe ari rushike rw'urundi. Ntawamenya. Kuko imbuto aba ari imwe. Imbuto ni imwe. Ntabwo iki ngiki ni igisaza cy'iki ngiki. Oya. Biravukana. Biravukana. Mbese iyo bivukana buri kumva kimwe kiba ari igisaza cy'ikindi. Ubwo nkeneye za magana zangahe ba? Urajyana imifungo ibiri ya 400? Ndajyana 3 ya 600. 3 ya 600 tiriramo hano. Shyiramo izindi hano. Ariko izi ngizi ntabwo zinyambura. Oya, ntabwo nzikwambura. Izi ngizi ntabwo zinyambura. Uyu ni uwa kabiri. N'uwo nguwo hagati ni munini. N'uyu nguyu. Oya, uriya. Uwo nguyu w'igitoryi kinini. Uyu. Uwo nguwo. Uzimbariye se uzihekenye? Ndagira numve nimba zirura. Ntabwo zirura. Mutoni yanyica asanze zirura. Oya, ntabwo zirura. We nuko utamuzi. Muri 600. 600. Urashyiramo na ya mashu. Na 600. Na 200. Na 200. Ubwo ko nkeneye karoti ntazo bagutumye. Karoti buriya nazo wazigura we. Umufungo ni 400 hariya, ruguru ni 200. Ariko se buriya ninsanga nazo batazintumye ko bari buyicara. We nuko utazi umukobwa uri hariya. Iyo umukobwa uramucisha bugufi. Angahe nangahe? Ni 400. 400. Batwara buriya nk'ibiri. Ibiri ya 800. Ibiri ni 800. Fata n'uwo hino aha ngaha. Uyu cyangwa uyu? Ushaka mwaho ngaho. Uyu nguyu. Uyu nguyu nawo nta kibazo. Ubwo amafaranga ni angahe? Hano ni 800, kongeraho icyabiri ni 2000. 2000. Ari menshi. Ntabwo ari menshi. Ntabwo ari menshi rwose. Nta nyanya uri bugure se? Inyanya. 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 Umufungo umwe. Umufungo umwe. Izi ngizi nizo sawa. Izo ngizo ni angahe? Urwaye reka. Yindurira. Ndabonamo ibintu bizima. 200. 200. Ni 2200. Ubwo ni 2200. Mu gahunda yo kwishyura. Urishyura kuri telefone cyangwa urishyura mu ntoki? Wowe wowe mbwira nimero zawe ubwo ngubwo. 0788. Ndazifata mu mutwe. 64. 0 146. 0788. 64. 64. 0 Aha. 146. 146. Okay, ubwo ningera mu rugo ndahita zimubwira ahita kwishyura. Okay. Ubwo uramubwira araza kunyishyura kuri telefone, nta kibazo. N'ubundi ngasanzwe guhahira niko yambwiye. Okay, sawa rero, reka Sawa, nigende. sawa. Ibihe byiza.